Igisonga cya kabiri cya Miss Rwanda w'umwaka w'ibihumbi 2022 akaba ari nayo Miss Rwanda iheruka kuba. Kuva icyo gihe Miss Rwanda yahise ihagarikwa kubera ibyaha byari bigiye bitandukanye byakurikiranwagaho n'umuyobozi w'iryo rushanwa witwaga Prince Kid. Icyo gihe rero iryo rushanwa rikimara guhagarara, n'ubundi umukobwa wari waratsindiye iryo rushanwa ari we bita Muheto Nshuti Divine akaba ariwe wakomeje kugira iryo kamba kugeza n'uyu munsi tutaramenya mu by'ukuri iryo kamba niba kirifite cyangwa se niba yararirekuye. Rero amakuru kuri ubu ngubu arimo kuvugwa ntabwo arimo kuvugwa kuri iri rushanwa, ahubwo amakuru arimo kuvugwa ku mwana w'umukobwa wabaye igisonga cya kabiri cya Miss Rwanda w'umwaka w'ibihumbi 2022. Uyu mukobwa akaba yitwa Kayumba Darina. Kayumba Darina akaba ari kuvugwa mu rukundo, ndetse binavugwa yuko inshuti za hafi za Kayumba Darina zivuga yuko Kayumba Darina asigaye abana n'uyu musore barimo gukundana, basigaye babana nk'umugore n'umugabo. Ngo byifashe gute? Mu mwaka w'ibihumbi 2023, nyuma y'uko Kayumba Darina yari yagiye muri Miss Rwanda akaba igisonga cya kabiri, yabaye umukobwa wagiye ukundwa n'abantu benshi bari bagiye batandukanye, ariko mu by'ukuri yaje kubengukwa n'undi musore bita Kemzera, akaba ariko yitwa ku mbuga nkoranyambaga. Uwo musore akaba aturuka mu gihugu cy'Ubufaransa, ariko akaba afitemo n'ababyeyi b'Abanyarwanda. Akaba afite ababyeyi bamwe bakomoka mu Bufaransa ndetse n'abandi bakomoka mu Rwanda, bishatse kuvuga ko uwo musore ari umumetisi. Rero nibwo byatangiye gukwirakwizwa bivugwa yuko uyu musore arimo gukundana n'igisonga cya kabiri cya Miss Rwanda wo mu mwaka w'ibihumbi 2022. Icyo gihe bivugwa byari mu mwaka w'ibihumbi 2023, kubera ko uyu mukobwa wari waritabiriye Miss Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2022, Kayumba Darina, yari yarakunzwe n'abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga. Abantu bajyaga bavuga yuko ari umwe mu bakobwa bafite ubwiza butangaje, ndetse ari umukobwa mwiza cyane. Abantu benshi bari bamukunze, abasore benshi bari batangiye kwishira mu myanya bavuga ati kabisa uyu mwana agomba kumutsindira, kubera ko yari umukobwa mwiza ufite uburanga butangaje, ndetse afite n'igihagararo, afite na taye nziza cyane. Rero umukobwa yakomeje gutrendinga, abantu benshi bakomeza kugaragaza yuko rwose n'iri rushanwa rya Miss Rwanda yari arikwiriye. Rero igihe cyaje kugera mu mwaka w'ibihumbi 2024, n'ibihumbi 2024 rero akaba ari bwo hano ku mbuga nkoranyambaga zo mu Rwanda abantu benshi batangiye kuvuga yuko uyu mukobwa Kayumba Darina yaba ari mu rukundo ndetse n'uyu musore nari maje kubabwira witwa Kemzera. Uyu musore wari urimo gukundana na Kayumba Darina icyo gihe, Kemzera, no kugeza n'ubu ngubu bivugwa yuko barimo kubana mu nzu nk'umugore n'umugabo. Uyu musore akaba ari umusore usanzwe ukora ibintu by'amavideographer, ndetse akaba ari n'umuntu wediting, akaba ari n'umuntu shooting amavideo, ndetse akaba akora ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye byerekeranye na photography. Akaba ari we musore rero urimo kubana na Kayumba Darina muri iyi minsi. Mu minsi yashize ndetse banagaragaje amashusho ubwo bari bagiye mu gihugu cya Zanzibar, bagaragaje amashusho rwose bigaragara yuko bishimye, bameze neza, nta kibazo gihari. Icyo gihe rero abantu benshi ntabwo babimenye, abantu batekereje yuko basohotse gusa nk'abantu barimo gukundana cyangwa se nka boyfriend ndetse na girlfriend, ariko mu by'ukuri icyo gihe bari basohotse nk'umugore n'umugabo barimo kubana. Rero ubu ngubu bikaba bivugwa neza yuko uyu mukobwa Kayumba Darina arimo kubana n'uyu musore, ndetse urugo rwabo rumeze neza cyane. Ariko nanone nta makuru yihariye avuga yuko uyu musore ndetse na Kayumba Darina yaba yaramuteye inda cyangwa se baba bitegura kubyara. Barimo kubana nyine nk'abajeni bakirimo gushakisha ubuzima. Rero amakuru nageraga ngo mbagezeho hano kuri Big Move Entertainment akaba ari aya makuru y'uyu mukobwa wabaye igisonga cya kabiri cya Miss Rwanda 2022, akaba yitwa Kayumba Darina. Icyo nagushishikariza rero, wakora subscribe kugira n'ayandi makuru agiye atandukanye nayo tuze kuyakugezaho gatanu ku kandi. Yari Big Move Entertainment, kora subscribe kugira ibindi biganiro bindi bigiye bigezweho, ndetse n'izindi nkuru zigiye zigezweho hano ku mbuga nkoranyambaga zo mu Rwanda.
kugira nayo ataza kugucika